By'ukuri Pasiteri Rutayisire cyangwa se Pasiteri Rutayisire yemeye ko yaganzwe n'amarangamutima mu mvugo yakoresheje mu ifungwa ry'isengero. By'ukuri we bita ni Pasiteri Dr Antoine Rutayisire yemeye ko ubwo nyine yavugaga nyine ku kibazo cy'isengero zimaze nyine iminsi zifungwa, birumvikana akoresheje amagambo atabonye ibintu nyine ashimangira ko nyine yatewe n'amarangamutima. Sasa mu by'ukuri urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rumaze iminsi rukora ubugenzuzi, birumvikana rufatanyije n'inzego z'ibanze, bugamije nyine kureba insengero zujuje ibisabwa n'izitabyujuje. Mu by'ukuri ubwo busesenguzi nyine bwasize nyine insengero hafi nyine 8000, birumvikana 8000 hirya no hino mu gihugu zifunze imiryango iby'igihe gito nyine, kuko nyine zitujuje ibisabwa. By'ukuri ubwo nyine Dr Rutayisire yaganiraga nyine ni umwe mu miyoboro nyine itandukanye ya YouTube mu Rwanda, birumvikana yakoresheje amagambo akomeye avuga nyine gufunga insengero byakoranye, avuga ko insengero byakoranywe ubukana budasanzwe cyangwa se ubukana bukabije. Bimwe rero mu byo yavuze, yaragize ati: "Iyo nyine ufunze urusengero hari umuntu uba uhemukiye. Ushobora nyine kuba utizera nyine Imana, ariko uriya umuntu wizera Imana nawe akeneye ko umutwara neza, kuko burya ntabwo bose bafata ibyemezo." Mu by'ukuri rero nyuma y'iminsi mike rero uwo bita Dr Rutayisire avugiye kwa, birumvikana avugiye aya magambo mu ruhame tariki ya 6, birumvikana Kanama, yaje kugaragara nyine ku kinyamakuru cya Max TV yemera ko nyine amakosa atatu yakoze, ndetse ahamya ko nyine yabivuze ku bw'amarangamutima. Mu yandi magambo, amarangamutima ni mabi rero anaganza. Rero yaragize ati: "Ubundi nyine uyu ukora nyine imbwirwaruhame nyine wirinda cyangwa se wirinda kuvuga ibintu by'amarangamutima, kuko burya ngo iyo ajemo nyine uba nyine waribye uruhande rumwe, kuko birumvikana nk'hariya nyine navuze ko ndeba nyine uruhande rwa pasiteri n'abakirisito. Ikosa rya kabiri rero ryabaye nshingiye kuri Bibiliya, ndisobanura ivuga ko nyine igihe mugenzi wawe agukoshereje, birumvikana ukwiye kubanza ukamwegera. Mu by'ukuri rero nagakwiye nyine kuba narahamagaye nyine umuyobozi wa RGB, nkabanza nkamubaza amakuru, ati mwakoze ibiki? Mu yandi magambo nkabanza nkamubaza iki amakuru. Ikosa rya gatatu ni amagambo nakoresheje bikunze kumbaho njyewe iyo narakaye, nkoresha nyine amagambo akakaye cyane cyane, aha akakaye ha muntu hariya rero burya ngo nakoresheje amagambo rero aremereye pe, anasatura, yani agakoresha amagambo aremereye anasatura, niko rero nyine nabyita." Yasobanuye kandi ko amwe mu magambo yavuze ko kujya nyine kwica umubu nyine ugafata inyundo, ukajya nyine kujya kwica isazi ukayirashisha nyine imbunda n'ahandi cyangwa se n'andi atandukanye, ariyo nyine yatumye bamwe mu bavuga ko yahanganye n'ubuyobozi. Mu yandi magambo sesa rero Pasiteri Rutayisire yemeye ko yakoresheje imvugo itaboneye ku ifungwa ry'isengero, ariko urumva ko nawe byageze aho ngaho arigarura, yabonye nawe byakoze atari byo arigarura. Ariko kunyamuneka ibinebe kimwe abantu mwerega ni hahandi rega burya hari igihe nawe wigenzura ugasanga koko burya ibintu biba bikwiye. Wumva ko nawe yafashe umwanya arigenzura, rero aravuga ati rero ngo akantu kantungwe n'akagavuga ati iyo ndakaye burya muvugana uburakari n'amarangamutima akarishye, ashobora gusatura. Andi magambo rero ibyo imisaturire wa muntu w'Imana we ntabwo ari byiza kubikoresha, cyane cyane mu gihe nyine ubona ko uri gukoresha nyine imbwirwaruhame, kuko buryo bishobora kukugiraho n'ingaruka, ndetse tutanibagiwe n'ingaruka byagira ku bandi. Ariko urumva ko Rutayisire yagaragaje ubutwari bukomeye cyane, aragaruka aravuga ati mwa bantu mwe nakoresheje imvugo zikarishye zirimo uburakari n'amarangamutima atameze neza. Ariko urumva ko nyine nawe yabaye umuntu w'umugabo ukomeye cyane, yaragarutse nyine arongera aravuga ati rwose nakoresha imvugo itari nziza. Sasa rero tumushimire cyane kuba yaragarutse akagira ikindi kintu abivugaho, abikoraho. Mu yandi magambo reka tumushimire muri rusange. Nawe ndabashimiye, reka duruta.